West Show. Erika nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike nkushimire wewe wamaze gukanda subscribe na utere kanda cyangwa ribwubanye natwe nkusabe urebe munsi inkuru ahantu handitse subscribe ubundi ukandemo kugira ngo bijye bigufasha kumenya ko hari amakuru mashyashya dushyizeho unyaruke uze uyumve nshimire umuntu wese ukandi like ku nkuru tubagezaho nshimire umuntu wese utanga ibitekerezo ku nkuru tubagezaho nshimire umuntu wese udushyaringira mu magroup agiye atandukanye uwo meze neza ukomeze gushimira Imana kandi na utameze neza ukomeze kwisenga wizeye ibintu biraza kuba abiigenda abicamo tujye kuba tuganira byinshi kuri equipe ya APRFC Nyamukandagira mu kibuga akikarasa imituru dufite ingingo zigeze kureshatu kandi ni ingingo musabwa kuzitanga iki ibitekerezo nk'abantu bakurikirana Wezo TV show tujye kuganira kwitwa Mugisha Jiliberi ingingo ya mbere kuri Mugisha Jiliberi iragira iti kuki uwitwa Mugisha Jiliberi muri APRFC adakunda gutsinda ibitego yagira muri equipe y'igihugu Rwanda Amavubi agatsinda ibitego aho ngo muraza kudufasha tuganire kuri ingingo ya kabiri kabisa equipe ya APRFC haje kuba habazwa ikibazo kigira kiti mwitegereje abakinnyi ba APRFC mubona ari nde wambara ne za amubuzima abusanzwe hari abakinnyi bagiye bavuga bagenzi babo bati kanaka niwe wambara neza abandi bati nigiye wambara neza abo bose tugiye kuba tugira gutya tuba arebe muri iki ikiganiro ingingo ya gatatu n'abakinnyi bashyashya muri APRFC sabo bakinnyi bashyashya muri APRFC ni bandi hari abakinnyi bari kugenda bavugwa ambona bageze kuri Ivane bose ngiye kugenda mbababwira kabisa tugire bimwe na bimwe tugenda tubaganirizaho kuri aba abakinnyi cyo usabwa nta kindi uretse kwibanira natwe ubundi ugakomeza kugenda uryoherwa n'ibyiza byose Wezo TV show tugenda tuubagezaho tugenda ku ngingo ya mbere Mugisha Jiliberi kubera iki muri equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi akunda gutsinda ibitego muri equipe ya APRFC ntatsinda ibitego uyu mukinnyi Mugisha Jiliberi muri APRFC sahingi ari gutozwa n'umutoza witwa Thierry Forge n'umukinnyi Mugisha Jiliberi navuga ko bamwe mu bakunzi ba APRFC bagenda bamutera ikizere bitewe n'umusaruro atanga ariko tukibaza duti ese Mugisha Jiliberi kubera iki muri APRFC samutayimagira gutya akica chazwa ahanda kabanzamo tukibaza duti ese kudatsinda ibitego kwe muri APRFC nu kudahabwa umwanya uhoraho ese numutoza utazi kumutoza ngamenye ibyo agomba kumuhereza bishobora kumufasha gutsinda ibitego ibyo nibyo twibaza none twareba muri equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Mugisha Jiliberi yatsinze igitego equipe y'Amavubi ikina na Afrika y'Epfo icyo gihe hari 21 z'ukwezi kwa 11 2023 none no muri Madagascar yagize gutya atsinda igitego Madagascar urumva no umukinnyi mu mikino ine equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi maze gukina afitemo ibitego bibiri byiwe ariko akwitegereza imikino amaze gukinira APR ibitego amaze gutsinda muri champion 2023-2024 birabayirwa kunoki niba ntibeshye gishobora kuba n'igitego kimwe yatsinze cyakufura icyo gihe niba equipe ya APRFC yari yakirinye na Kiyovu haboneka kufura ndumva ndi kubishidikanya ariko naho ngaho uwitwa Mugisha Jiliberi nibwo yatsinze igitego cyakufura ariko tukibaza duti niba mu mavi mu mikino ine atsinda ibitego bibiri muri APRFC mu mikino igeze kuri 24 ya shampiyona akaba afitemo igitego kimwe niba ntibeshye muragenda mudufasha muri comment Mugisha Jiliberi muri APRFC araziriki abenshi bagize dutse baravuga batese umutozo wa equipe y'igihugu Rwanda Amavubi Treston Flakas Pitira azahamagara Mugisha Jiliberi kandi ubona muri APRFC atameze neza yarahamagawe kandi akajya nabanzamo yewe anatanga iki umusaruro iyo ngingo muradufasha mugire byinshi mugenda amuyi itubwiraho kabisa ingingo ya kabiri hari abakinnyi babajijwe bati ese mubona aruhe mukinnyi wambara neza muri equipe ya APRFC tubagezaho amakuru ya APRFC y'imikino ariko burya n'utuntu n'utundi tuba tugomba kutuganiraho kandi mutwemereye namwe muduhereze ibitekerezo hari uwitwa Pierre ni umunyezamu ukina asimbuye mabizi ko uwitwa Pave Inzira rwose yaje kuba amwicaza ku gatebe yagize ati
uwitwa Parufe na Placide giwe mbona aribo bambara aneza. Uwitwa Baka nawe abajijwe icyo kibazo yagize ati Parufe rwose niwe wambara aneza. Niyo mugabo Claude kapiteni wa APRFC we abajijwe icyo kibazo yagize ati umuntu wambara neza muri APRFC bati ni njyewe. Icyakora iyo mvuyeho hajyaho uwitwa Placide, hakajyaho uwitwa Yannick, hakajyaho uwitwa Baka ndetse n'uwitwa Anzotanga. Ngibyo ibyo witwa niyo mugabo Claude we yagize gute yaje kuba atangaza ariko wagenda wumva mu majwi y'abandi bakinnyi bari hirya gutya ku ruhande ukumva benshi bavuga ko Nzotanga ariwe mukinnyi wambara neza muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarase mitutu ubwo ni mu bwa buzima busanzwe noneho tugiye kuri Instagram kureba ibitekerezo by'abakunzi ba APR abenshi bakomeje kuvuga uwitwa Parufe n'uwitwa Nigena Akrema ese mwe muri comment iyi nkuru muragenda amuyivuga iki cyangwa se iyi topic ku bakinnyi ibambara aneza reka twigire ku nsanganyamatsiko ya gatatu n'abakinnyi bashya muri ekipe ya APRFC ubundi amwe mu makuru ndi kugenda ankura ishyorongi biravugwa ko APRFC muri uku kwezi kwa kane kubera ko uku kwezi kwa kane kuzikubitamo APRFC ibibona neza ko shampiyona yamaze kuba iyegukana gutya izi neza ko nubwo imikino yahita irangira cyangwa se igatsindwa imikino yose andi mekipe yikurikiye akayitsinda n'ubundi atatwara igikombe bivugwa ko APRFC muri uku kwezi kwa kane igiye guhita yinjira muri diru ya nyayo yo gushakisha abakinnyi bazi kuconga neza turanahera kuri abangaba ku buryo mu kwezi kwa gatanu gushyira kwa gatandatu APRFC izaba yasoje kugura murabizi neza kubundi mu bintu bya transfer ya ma ekipa ajya kugura nyuma basa nko bagiye gufunga igura nigurisha akenshi ubundi ama ekipa agura babakinnyi baraho bigurisha APRFC yo ntabwo ariko bimeze APRFC ishaka kugura abakinnyi bamwe bafite amakontara muri ekipe zabo bafite umupira bamwe mu bakinnyi bagenda bavugwa hari uwitwa Serge Poku uyu mukinnyi akina muri ekipe ya ASEC Mimosa undi yitwa Seydou Sako uyu nawe akina muri ASEC Mimosa aba n'abakinnyi bagiye bavugwa bivugwa ko uwitwa Jules Chevalier ubwo azabaje gutoza ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga agomba kubazana yewe bivugwa ko hari n'abandi iyi ekipe iri kugenda irambagiza tuzakomeza kugenda tubibagezaho ekipe irambagiza abakinnyi bagiye batandukanye ariko mu kugurayo ubwayo ifata umwanzuro wo kuvuga iti nyuma yuko turambagije abo bakinnyi twishyure Evante abandi bakinnyi bagenda bavugwa n'abakinnyi babiri babashinga ntahe cyangwa se babarundi aba bakinnyi cyo babamenyeho nuko bakinira ekipe y'igihugu y'abarundi muri rusange uwa mbere yitwa Ari Musanga uyu Ari Musanga afite imyaka 24 mu mikino 23 amaze gukina yatsinze ibitego 4 atanga assist 5 uwo ni umukinnyi ukina muri ekipe yitwa Flambeau du Centre ni ekipe yo mu gihugu cy'u Burundi uyu mukinnyi bakunda kumutazira Ngolo Kanté kubera ukuntu afite umupira ku kirenge nk'uwa Ngolo Kanté abenshi Ngolo Kanté muramuzi muri Chelsea byagize gute ibyo yagiye akora undi yitwa Eri Erdinho uyu mukinnyi Eri Erdinho bamwise Erdinho kubera ko babona afite umupira nk'uwa ba Brazil mabizi ko Dinho na akazina gakunda kuza gasozera amazina y'abakinnyi baba Brezili uyu mukinnyi abenshi bagenda bavuga ko nuwitwa Abed Bigirimana ukina muri ekipe ya Police Football Club bavuga ko nta naho bahuri uyu Erdinho akina muri ekipe yitwa Bumamuru amaze gukina imikino 23 afitemo ibitego 3 ndetse na assist 10 akaba afite imyaka 24 abenshi bagenda batangaza ko uyu mukinnyi APRFC iramutse muguze ikagura n'uyu mukinnyi witwa Ari Musanga APRFC bagenda bavuga ko yabikoze icyo bita diru kuko n'abakinnyi bateye ubwoba uyu Ari Musanga akina kuri gatandatu mu gihe uyitwa Erdinho akina kuri hariya 10 rwose agenda ashakisha ibyo bitego anapasa nimero 9 kubita mu mpande n'iki bavuga ko aba bakinnyi bafite umupira uteye ubwoba turakomeza kugenda dukurikirana byinshi bitandukanye muri APRFC mwabantu mwe tuzakomeza kugenda tubagezaho ama update tubabwira uko byifashe
ubundi wowe icyo usabwa nta kindi uretse gukanda subscribe ukabana na Uwezo TV Show kugira ngo byinshi tugenda tubagezaho bitazajya bikomeza kugenda bibacika. Murabizi neza ko iteka n'iteka duhora tubagezaho amakuru mashyashya kandi aba agezweho. Ni TIG turamuzike, ndabakunda cyane. Be open muri comment ubundi uduhereze ibi itekerezo kuri izi ngingo eshatu twagendaga tuganiraho. Ndabakunda cyane, Imana ikomeze ibane namwe.